Fry TV. Alright, peace kuri mwese kabisa, nongeye kubasuza ndetse no kubifuriza amahoro mwese aho muri mu mpande zitandukanye. Uyu munsi rero ntabwo byoroshye, umuriro watse birakomeye nanone. Gospel nyarwanda nababwiye ngo muri iyi minsi ya nyuma mw'abanyarwanda mwe mw'abantu mwe ibintu bikomeje gukomera. Yes, nyuma y'inkuru zikomeye umuriro wakaga hagati ya Murindahabi Irene ndetse na Vestine ndetse na Mike Karangwa, ubu ngubu sahize ubu tuvugana amakuru adasize ivumbi nuko tumaze kumenya cyandetse no kuba twazirikana ko umusore cyangwa se umusore umuhanzi mumenyereye nka Juno Kizigenza ubu tuvugana yamaze rero gusora indirimbo yitwa Prism, akaba ari indirimbo imaze kugira ibihumbi 200 mu gihe cy'umunsi umwe. Yes, alright, ibigibi rero bikaba byaje kujya hanze nyuma yo kuba hari uyu mukobwa mwireberana mu bwanyu. Uyu mukobwa rero akaba ngo yarigeze kuba yaririmba muri iyi korari muri kwiyumvira, akaba ari korari yaje kurimbamo, ni korari yikorera hariya i Kigali. Nkuko mubibona kuri screen zanyu, iyi ni inkuru itangaje, ibintu byatugezeho natwe tugacika igikuba. Umukobwa wagaragaye mu mashusho, twongere tubisubiremo kugira ngo mubyumve neza. Umukobwa wagarabashije kuba yagaragara mu mashusho asa nkaho yiyambuye ubusa, nta kintu na kimwe yishyize ku mubiri. Akaba ubungubu bimwe biri gutangazwa hirya no hino ku mbuga zitandukanye ko ashobora kuba asengana na Murindahabi Irene mu itorero rimwe. Uyu mukobwa rero wasose mu ndirimbo Prism, ni indirimbo ya Juno Kizigenza, akaba yagaragaje ibintu ndetse na ministre ubwe yabashije kuba yakomantaho. Umuriro watsi, ibintu birakomeye mu Rwanda. Nibwo twabona cyangwa se nibwo kuva kera twabona umukobwa w'umunyarwanda ashyira ubwambure bwe hanze bigezanga. Ikintu gitangaje nuko rero uyu mukobwa cyangwa se uyu mwari w'umunyarwanda ashobora kuba ngo ndetse binarahamya ntabwo ari ashobora. Uyu mukobwa bikaba biri kuvugwa ko ari umwana wa pasiteri. Ibi bintu byakomeje guca ururondogoro hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no mu mahanga, kubona umwana w'umupasiteri akora ibintu nk'ibi agashyira ubwambure hewe bwe hanze. Yes, nyuma rero y'ibi ngibi byaje kuba byajya hanze, uyu mukobwa w'umunyarwandakazi nyuma yo kuvugwa ko ari umukobwa wa pasiteri, bikaba rero bikomeje kugaragaza isura itari nziza. Abayobozi hirya no hino bakaba bamaze kubivugaho kenshi cyane, ibintu bitangaje bitarabonetse hirya no hino. Gusa iyi ndirimbo ikaba iyi foto biri guhamya turaza kuba tubabwira byinshi cyane. Uyu mukobwa kandi bikaba bikomeje kuvugwa ko ashobora kuba ari yararirimbanye na Irene cyangwa se yarabaye mu itorero rimwe na Murindahabi Irene, na n'ubu ngubu bari bakiri mu itorero rimwe, gusa ntabwo tuzi niba yarivuyemo, ntabwo tuzi. Gusa byose kuri Fry TV Rwanda uzajya usobanukirwa neza 5 kuri 5. Ndabakunda cyane, ntibibagirwe gukora subscribe, amakuru azajya kugeraho neza 5 kuri 5, amakuru agezweho ku byamamare hirya no hino mu Rwanda. Ndabakunda cyane. This is Fry TV Rwanda. Fry